closer to home in the Great Lakes region, a region tugarutse iwacu mu karere ahegereye iwacu mu karere k'ibiyaga bigari Afrika na karere gafite byinshi byiza twahagombye kuba tuvuga hanga amakimbirane ari hagati y'imitwe yitwaje intwaro ndetse na Republika ya Demokarasi ya Kongo ingabo za leta ndetse n'ingabo z'imitwe yitwaje intwaro mu burasirazuba bwa Republika ya Demokarasi ya Kongo izo ngizo rwose ziteje ikibazo gikomeye cyane kuri twebwe nk'u Rwanda umutekano w'u Rwanda ndababwiza ukuri urageramiwe ikibazo cy'umutekano tuvuga hangaha mu byukuri kiraterwa n'imitwe igera kuri 200 n'irenga ibarizwa hara muri Asazuba bwa Republika iharanira Demokarasi ya Kongo imwe muri iyo mitwe ni inyamahanga indi nanone ni vukara muri Republika ya Demokarasi ya Kongo kandi iyo yose yegereye umupaka u Rwanda ruhana na Republika iharanira Demokarasi ya Kongo imwe muri iyo mitwe rero umwe twavuga n'ugizwe n'abase bakoze genocide yakora abatutsi mu Rwanda ariwo FDLR abangaba rwose ni babi cyane bakoze genocide mu gihe cya 1994 genocide yakora abatutsi mu Rwanda bahageze batya rero bahita bahunga bava mu Rwanda muri 1994 bahita bajya mu cyahoze ari Zaire ubu ngubu gisigaye cyitwa Republika ya Demokarasi ya Kongo DRC yabagezeyo batangiye kujya bafata umubare munini w'ingabo batangira kuwinjiza mu gisirikare cyabo mu byukuri FDLR izwi ku rwego mpuzamahanga nk'umutwe w'iterabwoba wahanwe kandi noneho ukaba warahoze wakira ubufasha bwa guverinoma ya Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo FDLR rero ngiyo mvuga niyo ituraje ishinga niyo iduhangayikishije kuko ibangamiye umutekano wacu nk'igihugu mu Rwanda suko gusa ihabwa ubufasha na Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo bijyanye n'ibikoresho aba ibikoresho byaba mu bukungu barabunganira yewe no mu buryo bwa politiki usanga Republika ya Demokarasi ya Kongo igerageza gukingira ikibabu uyu mutwe aho ngaho rero uhongeraho n'ikibazo cy'ingenga bitekerezo wa genocide ikomeje gukwirakwiza mu karere ugasanga bibangamiye ubusugire umutekano w'igihugu cyacu ukabangamirwa bikomeye iyo myumvire rero n'ingenga bitekerezo wa genocide bafite uhongeraho no gushaka kugaruka ngo guhiri ku butegetsi bw'u Rwanda ngo bagasimbuza ubutegetsi buriho mu Rwanda kandi ngo ibyo bikazabifashwamo n'ubutegetsi bwa Republika iharanira Demokarasi ya Kongo mu rugamba rero FARDC ingabo za Republika iharanira Demokarasi ya Kongo zihanganyemo na M23 zagize zicya rwose zishyiraho ihuriro ryazo rigizwe n'ingabo z'abarundi ingabo za SADC ingabo abacancuro b'abazungu bamwe bahano iburayi ndetse yewe nabo ngabo rero ba FDLR n'indi mitwe yitwaje intwaro bise wazarendo ntabwo u Rwanda ruzigera rwemerera Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo k'umutekano warwo uhungabanywa n'abantu rudakunda rutemera bari hariya baruteje umutekano muke Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ibafasha niyo mpamvu ingamba twashyizeho z'ubwirinzi ku mipaka duhana na Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zashyizweho rwose zishyirwamo n'imbaraga zikomeye cyane kandi ziteze kuvaho mu gihe byose bitarakemuka cyakora bishoboka ko izo ngamba z'ubwirinzi zashyizweho zishobora kuzakurwaho ari uko twahawe amakuru dufite icyizere ko uwo mutekano muke uva mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo utakitugizaho ingaruka zikomeye nk'izo tubona tujenjetse zatugiraho u Rwanda rwiteguye rwose nta gushidikanya ko rwiteguye gukora ibishoboka byose ku ruhande rwarwo rugakora ibishoboka byose kugira ngo tubone amahoro muri kariya karere tuzakomeza gukora ibishoboka byose kugira ngo turebe ko twabona amahoro arambye bikubiye ndetse no mu biganiro turimo duhanze amaso biri imbere mu minsi mikiri imbere bizahuza abaperezida b'ibihugu byombi uko ari bitatu harimo Repubulika ya Demokarasi ya Kongo u Rwanda ndetse n'umuhuza Angola ni inama rwose izahuza aba perezida ku itariki 15 z'ukwa 12 2024 i Rwanda muri Angola murabizi ko twabanje kujya tunyarukirayo tugakora inama zitandukanye zitegura ibiganiro by'abakuru b'ibihugu twakoze ibiganiro bigera kuri 6 byo ku rwego rwa za ministere ariho nari mpagarariye intumwa z'u Rwanda ndetse na Kongo yaruhereje uhagarariye intumwa za Kongo ububanyi n'amahanga nyine ministere w'ububanyi n'amahanga mugenzi wacu twise uburyo dushobora kugushwanyaguza za FDLR dufatanyirije hamwe ndetse n'uburyo twahangana n'ikibazo cy'umutekano muke hanyuma
hanyuma tukabona kuba twakuraho ingamba z'ubwirinzi twashyizeho mu Rwanda. Ariko nanone ntabwo amahoro ashobora kugerwaho mu gihe umuzi w'ikibazo utashegejwe ngo urandurwe burundu. Ibyo rero bizakorwa mu buryo tuvuga ko kwanza tugomba kubanza kubona ko FDLR yasenywe burundu yarangiye, noneho hagakurikiraho gukemura ikibazo cya M23. Kandi ubwo buryo buzakoreshwa nabundi nuko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo izemera kuganira nabo imbora nkubone. Aho niho ikibazo kizakemuka burundu, kuko M23 twagize dufite ubu ngubu ni ya kabiri, habaye ya mbere hagati ya 2012-2013. Iyo ya mbere rero twavuga ko ikibazo cyayo nacyo cyari cyakemuwe mu buryo bwa gisirikare, ariko mu buryo bwa politike cyakomeje kugumaho, ku buryo nanubu tuvuga ko ari ikibazo gikomeye nanone kigihangayikishije, kandi noneho kigomba kubonerwa igisubizo byanze bikunze. Aba rero bakomeje kubaho bagarutse mu yindi sura, kandi bagamije kurinda ubusugire bw'igihugu, yewe no kurinda umutekano by'umwihariko wa kominote y'abatutsi aribo babyeyi babo mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Bavuye ku cyitwa CNDP barazamuka baba M23 ya mbere, ubu ni M23 ya kabiri. Ubwo rero kugira ngo ikibazo kibonerwe igisubizo nuko hagomba kubaho ibiganiro hagati ya M23 na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kugira ngo hakemurwe ikibazo muzi cy'aya makimbirane. Harimo gukemura ikibazo cya kominote y'abatutsi bahejwe muri bura burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, kandi muri uko guhezwa bagiye banakorerwa ubwicanyi hashingiwe ku bwoko, ku masura yabo. Ibyo bigomba guhagarara rero, kandi hashize igihe rwose babikorera. Ikintu cyaza kuba gikora ahangaha rero bwana Munyentwari, ni kwa kundi bavuga ngo wenda abakomanda z'urugamba nibo bashobora kuba basoma urugamba uburyo ruhagaze, nibo ubusanga mbese cyane ariho amaso ategeye, aho namaze kumenya ko Rwanda rwa M23 rwose ubita 01 Alpha yamaze kuba yagerayo ngo rero rwose ugiye kuba ayobora rwa rugamba, kandi nawe ngo akabazwe cyane ku bintu by'imitego cyangwa se ku bintu bya ambush ngo ushobora kuba yajyanwayo. Ubona ko rero mu by'ukuri kuba bahangana bahangana imbona nk'ubone urubona ko iyo ari ku Rwanda rwa M23 bamaze kubona ko FARDC nayo izo imbaraga zidasanzwe. Ubona noneho ko ikigiye gukora ari ibintu by'amatakitike gusa, ibintu byo kubarana, ibintu by'imibare, ko aribyo bigiye kuba bikora hariya. Ushobora kuba ariko kamanda z'urugamba urashobora kuba yasoma mugenzi wo kurusha undi, niwe urabasha kuba yatsinda uru rugamba, ariko mu by'ukuri uvuze ngo bagiye guhangana ku bikoresho, urabona ko bose barabifite kandi ntawifuza kuba yatakaza ahari. Ubona ko abakomanda z'urugamba ubu ngubu niho bagiye kuba akabo kagaragara, nibo bategerejwe amakiriro, kuko ubona ko izindi mbaraga zisanzwe ubona ko zananiranye mu by'ukuri. Urakoze cyane. Reka noneho duhite dukubitira irucuru, ubwo hari amatembe rubero byo ibintu ni hatari cyane. Rucuru ahangaha centre, utubwire ibyiza imodoka nyinshi za M23 zavuye ahangaha zuzuye abarwanyi bagabye ibitero, bantu ibitero bikomeye bagabye cyangwa n'umusada, ibingibi wabisobanura ute? Yes, abangaba ni misada, abangaba rwose ni misada muri M23, ubundi bafite ikosi bita abakadete, ni ukuvuga ngo naba bapashinze ikosi rya komando. Abangaba rwose nabo babazi iyo bageze ku mirongo y'urugamba, nabo usanga bigaragaza ku rwego rwo hejuru. Ubona ko rero ngo nyuma y'uko rwose babonye ko hariya muri Rubero ibintu byamaze kuba byakaze, abahari rwose bari gusaba ramfor cyangwa se bari gusaba umusaga, bavuga ati nyamuneka mutwohereze umusaga kugira ngo turebe uburyo twakwigobotora iyi FARDC yasaze yasizoye. Ni benshi cyane, urababona. Izi ni inyeshyamba, bimo biragaragara, izi ni inyeshyamba, urazibona muri Fuso. Ni benshi cyane, urababona. Wababonye sasa, wababonye.
bitangaje nuko babwiwe kuba bajya ku mirongo y'urugamba ubwo ndavuga hanga zafake bakazamuka mu kiba cya Nyiragongo abandi bakageza Minova ubwo nyine no kujya mu marembo aho bakeka ku mwanzi ashobora kuba yaturuka ariko abagabo rwose bavuze ati gati kacaka ntago dukwiye ntago tuzigera tujya ku mukuru rugamba atahubwe icyacu no kurinda uyu mugi yego ibintu rero byatumye bavuga ko bashobora kuba bahambirizwa igihe cyabo kitanarangiye manda yabidasojwe nyuma yuko bavuze ko bagiye gukora ibishoboka byose nyuma yuko bavuze ko umwaka bari bahawe ari mutoya ko bamenye ibice 23 irimo bamenye strategy makumyabiri na gatatu iri gukoresha dore ko bari bavuze ngo kugira ngo batsinde 23 ngo ni uko nabagomba kurwana nk'inyeshyamba kuko bari guhangana n'inyeshyamba Yes, mutwemerera tubasuhuza cyane nshuti bakunzi b'Ibigwi TV mwemara natwe makuru akomeye arebana n'umutekano ubutabera politique na diplomatie nitwa Jérôme Munyentwari turi tariki 5/12/2024 tugarukanye nanone update z'ibiri kubera mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira demokarasi ya Congo tugiye guhera ahitwa Matembe muri Luberon aho imirwano yaciye ibintu hagati ya M23 na FARDC turakubitira muri rucuru tubabwire rucuru hari centre ahavuye imodoka nyinshi cyane za M23 zuzuye abarwanyi bagabye ibitero cyangwa se batanga umusada hariya muri Rubero icyungo muri Masisi aha naho habyukiye imirwano ikanganye banyakubaha mudukurikira sake centre FRDC yasubiranyemo ubwayo abangabo bapfuye iki mu mpfunya pfunye nuko bapfuye amafaranga basabuye cyangwa se bambuye abaturage kuri barriere igoma mu mugi rero igoma mu mugi na nyina mahara muri Nyiragongo Sadeke yagize icyo rwose iteri shot icyemezo cyafashwe n'aba afande muri Repubulika iharanira demokarasi ya Kongo icyo cyemezo bateye shot ni kihe mwaje mucyumve neza Minova muri Karehe abasirikare ba FRDC babyukiye ku muhanda rwose ari benshi cyane bagiye kuhoshya imyigaragambyo twitwaye badondoshijeho ejo tubabwira ko abaturage badashaka kubona umuhanda wabo sake Minova ufunzwe ubwo rero ingabo nyinshi cyane aho kujya ku rugamba zabyukiye mu kujya guhosha imyigaragambyo ayo makuru n'andi menshi tugiye kugarukaho turi kumwe na Bwana Sina Makosa Misempa ikaze cyane Sina Makosa uratwumva aho ngaho uherereye ndimo ndakumva neza cyane niba utwumva umeze ute yes meze neza cyane rwose ndashimiye Imana Rashima Imana murene wo herereyemo nizihe harya ubu Eneo uherereyemo tuvugana Ni hehe Urwose nterereho bitazaburungu Uduwegereza gicanga rwose niho magenda ndikureba gahunda ko zifashe muri rusange Zaburungu Burungu muri kicanga Ni Burungu ni muri Masisi ariko ikaba ari mu nyengera gicanga Nzazuntembereze. Rwose ugomba kuza nka gutembereza ukabure uko ko gahunda hangahazi bazifashe. Bazatwemerera se bafande. Yes, ariko turasubiza abakunzi bacu bose abakunzi b'Ibigwi TV aho baherereye bose ndabiza abagenda badukurikirana ariko n'abagenda banyandikira ati Sina Makosa rwose tubakigenda tukurikirana gatanu kuri gatanu. Yego. Yes, ubwo rero nabo aho bari hose yaba bari mu gihugu cy'u Rwanda bari muri Amerika ndetse n'i Burayi yewe na za Aziya bose tubateye yambo cyane ngo bakomere cyane ugiye babona ukuntu bajya bagusuhuza cyane rwose mba mbabona hari nk'umuvandi muri za Nyagatare rwose nawe agenda asuhuza mbwira ati turi kumwe aho bita Bagambe Joseph nawe ahari ndamusuhuje ndetse n'abandi bagiye batandukanye hari ubwo hari n'aho njya mbona bavuga ngo ntibari afande ntibarinde ntabwo njya mbyitaho mbitindaho cyane ariko bahita bavuga ngo hari Sina Makosa afande niba ari kanze ndere kapiteni Sina Makosa ni kapiteni none se iryo petro arifite cyangwa na auto program yawe ibyo tubyiha n'abakunzi bacu tubakubita amakuru ubundi agezweho muri aya masaha abakeneye kubimenya bazajya bagenda rwose baca mu gikari tugende tubadondosha uko gahunda ziba zimeze niko sha muri auto program Niko. Mon capitaine. Ndimo ndakumva
urumva neza. Warumeze neza ariko? Yes, meze neza cyane rege nta kibazo kabisa. Iyo petiko riremereye cyane ra. Riba riremereye kugira ngo naye makuru ugende yasasanura irasanga uri umuntu uremereye cyane kandi ubunagenda ugera ahantu ibyo bitendo biri kubera nta urumva rero waribona mu buryo bworoheje. Yego, ipeti rero ukaba urigibitseho. Ariko ndaza kurisobanurirwa ubwo mu bikari wenda hano ntiwarimbwira. Nyuma rero abantu bakadukurikira mu gitondo saa sita nimugoroba kubera ko bakanze subscribe na notification bashaka kugira ngo badacikwa n'inkuru iyo ari yose ikiganiro icyo ari cyo cyose dushyizeho byose kubwo kubeinforma, kubedika cyangwa se no kubentertaining. Ariko hano mu gisirikare ahangaha mu biturika na entertainment ibi irimo abari ku miguruko cyane kuva muri Amerika, Asia, Oceania, Uburayi na Afurika. Muri abantu bakaze cyane. Hanyuma rero twanzike bwana sina makosa. Yes, kadere amakuru acanga ha muri territory ya Rubero, Rubero byamaze kuba ibindi byamaze kuba ibicika. Babwire ko here yahitwa Matembe. Rwose aho bitazama tembe rwose ibintu byamaze kuba ibindi nyuma yuko FRDC itangaje ibintu bikomeye cyane ivuga yuko yirukanze kuri M23 iri kuhangaza amatembe ikayikura za katwa ndetse no mutundi duce tugiye dutandukanye. Ariko aya makuru dufite nuko FRDC mu by'ukuri ibintu yabitangaje ariko mu by'ukuri ushobora kumenya ngo mbese ukuri kwabyo ni ukuhe. Iyi matembe ni ahantu hari umusozi muremure M23 ikaba yari iri mu rubavu rumwe rw'iyi matembe ariko urundi rubavu ariko FRDC yadoginzemo ijya kunyuramo igira ngo ihinguka naho bita zakikuvu ndetse n'ahangaha za Kirumba. Ariko yaje gutangaza ko rwose ngo yabashije kuba yirukanka kuri M23 nagiye mbona hari abajya basobanura amagambo y'iringara mu by'ukuri bayasobanura uko atari. Aho FRDC ari kugenda ivuga ngo yirukanse kuri M23 ngo M23 yirukanse ariko bivuga mu rurimi rw'iringara. Abandi bajya kubisobanura bakabisobanura ngo bavuze ngo bari bari kuvuga ngo twirukanke ngo M23 iraje. M23 iraje. Kandi mu by'ukuri ngo ni ukutamenya ururimi ariko mu by'ukuri ubona ko ahangaha muri Matembe habaye urugamba rukomeye cyane. Urugamba rwahanganishije FRDC ndetse na M23 aho byasabye ko M23 iva muri Matembe igasubira inyuma mu by'ukuri ibyo FRDC yabashije kuba yatangaza dore ko aya magambo nyuma y'uko M23 bari bamenye ko FRDC yadoginze igiye kubazunguruka inyuma. Kudoginga abantu bitubwire ngo ni ibiki ubwo kudoginga? Mbese ni nko kugira ngo ni nko kwinjira mu musozi w'umuhanganyemo arimo ariko ntunyure mu rurembo ryarimo ahubwo ugasa n'ujya gukikira kugira ngo uzagwe ahaherereye ariko wakikije waki ni ukuzenguruka kubagota. Ubwo no mu mvugo ya gisirikare babyita kudoginga. Aribyo rero FRDC yari yamaze gukora ubona ko nayo yari yamanuye abasirikare benshi cyane ahangaha muri za Matembe byatumye rwose kuva ku munsi w'ejo dore ndetse no n'uyu munsi kugeza magingo aya amasasu ari menshi cyane. Ubona ko mu by'ukuri muri utu duce yaba ari za Matembe za Kikuvu ndetse n'utundi duce tugiye dutandukanye ndetse n'ahangaha za Katwa isasu ririmo riravuza ubuha uburyo ki M23 mu by'ukuri ahangaha yagabwe ho ibitero simusiga ibitero biremere cyane. Dore ko M23 rero nyuma y'uko amaze kumenya yuko FRDC yamaze kudoginga si cyangwa amaze kubazenguka yo kugira ngo ibashyire hagati abangaba bari bari muri za Matembe ndetse n'umutundi duce tugiye dukikije Matembe. Bahise bavamo noneho berekera ahangaha za Kirumba. Bakimara kugera Kirumba niho bongeye kwigurupa bishyira hamwe noneho ndetse bahamagara imisada ituruka za Kaina na za Kanyabayonga ariyo yabashije kuba yaza rwose ibasha kuba noneho yahangana ni FRDC yari yasaze yasizoye ahangaha. Ubona ko bari bakoze ibishoboka byose kugira ngo barebe ko mu by'ukuri ubwo ndavuga ku ruhande rwa FRDC bari bazi ko barinjira muri Kirumba ndetse n'ahangaha nyine mu nkengero za Kaina dore ko bari bavuze ko badashobora kuba basubira inyuma badafashe ibice M23 ishobora kuba yarigaruriye. M23 rero nabo yabashije kuba yihagararaho ibasha kuba yageze ahangaha Kirumba igaruka noneho ku muvuduko wo hejuru cyane dore ko abashije kuba yakongera gusubiza inyuma FRDC.
ndetse byatumye abasirikare ba FRDC bamwe batatana ndetse no bita General Kabido uyu ni otopukama wa Bazarendo ariko abavizwa muri Mayimayi uyu mugabo akaba yaburi urengero kuva ku munsi w'ejo kugeza amaginga ntabwo ari yaboneka abantu bari kwibaza ati se aba yarashwe ariko ntabwo yarashwe twa amakuru dufite ntabwo yageze arashwa ahubwo ngo nuko bavuye anga muri matembe bitewe nuko M23 yari hafite ndetse n'abaturage babashije kwabagaruka bapakira amatungo y'abaturage babasha kubagira ute bayirukankana ubwo bavuzwe M23 yabakubitaga ikiboko iri kubasubiza inyuma yego ariko FRDC n'amakuru twamaze kumenya ngo nuko yamaze kuba yakura abasirikare benshi cyane rugera ku zone bamanuka anga za ari mbongo kugira ngo banarebe uburyo barahangana n'uyu mutwa M23 mu by'ukuri ubona ko iyi rubero yabaye rubero iyi rubero mu by'ukuri iri kuberamo imirwano iremereye cyane cyane ubona ko FRDC mu by'ukuri yafashe hasi hejuru M23 yafashe hasi hejuru ubona ko mu by'ukuri hano isasu irimo yavuze ubuhuha aha ngaha hano bya bindi bavuga ngo umwana utazi koga uruzira mutwara ubona ko mu by'ukuri M23 yabari na FRDC aha ngaha rwose ndavuga yuko aha ngaha uraza kuba yarokoka uru rugamba mu by'ukuri azagera icyaganura dore ko ari urugamba ruremereye cyane rwo gukoresha imbunda ziremereye ndetse n'izoroheje ubona ko FRDC ishaka kugira ngo yigarure ibice M23 irimo ariko na M23 ikarwana irwutagitinga kugira ngo yaraza ari mbongo ndetse yinjira na rubero ku zone ariko ukomerezaho ndo mu bindi bice bigiye bitandukanye ubona ko rero aha ngaha mu by'ukuri ntabwo ibintu biraza kuba byorohera FRDC cyangwa se M23 ngo bize kuborohera kuko yaba ari ku ruhande rwa M23 imbaraga barazifite yaba ari ku ruhande rwa FRDC imbaraga barazifite ubona ko mu by'ukuri aha ngaha ni umugabo uhanganye n'undi sinzi ngo mu by'ukuri umuntu uraza kuba atsindira urugamba ninde ariko ubona ko mu by'ukuri ibi bice byose navuga ko FRDC yari yamaze kuvuga yuko yigaruriye M23 yongeye kuba ibakuramo irongera kubyigarurira ubu yaba ari matembe yaba ari aha ngaha muri bice bya bitandukanye navuga za katwa ndetse na za matembe na za kikuvu hose M23 yongeye kuba yahigarurira abantu bari kuvuga ngo aha ngaha za kirumba FRDC irimo ni ukubeshya iyi FRDC imaze kuvugana n'umuntu wibereye usiri purase rwose ubu ngubu nubwo twe tutari aho ngaho aho biri kubera ariko za kirumba ni uko M23 ariyo ikiri kwa kontorora ndetse no mu tundi duce tugiye dukikije iyi kirumba ubona ko rero aho bitaza ari mbongo ariho ishyano rishobora kuba rigiye gukikira umurizo ubona ko M23 ari bigiye gukomereza izamuka rubero ku zone okay sana wari uvuze uti bose bafite ibitwaro bose bafite imbaraga nta ukavuga uti ku ruhande rwa FDC ntibakaniye ariko ntibaza koroherwa ukongera uti ku ruhande rwa M23 nabo bafite imbaraga bari kurohaho ibisasu bikomeye ariko nabo barakaze ubwo se biraza kugenda bite yese ikintu kiraza kuba gikora aha ngaha rero bwana munyentwari nubwo ni kwa kundi bavuga ngo wenda abakomandaje urugamba nibo bashobora kuba basoma urugamba uburyo ruhagaze nibo ubusanga mbese cyane cyane ariho amaso ategeye aho namaze kumenya yuko urwande rwa M23 rwose ubita 01 Alpha yamaze kuba yagerayo ngarewe rwose ugiye kuba ayobora rura rugamba kandi nawe ngo akabazwi cyane ku bintu by'imitego cyangwa se ku bintu bya ambush ngarewe ushobora kuba yajyanwayo ubona ko rero mu by'ukuri kuba bahangana bahangana imbona nk'ubona urubona ko iyo ari ku ruhande rwa M23 bamaze kubona ko FRDC yazanye imbaraga zidasanzwe ubona noneho ko ikigiye gukora ari ibintu by'amatakitike gusa ibintu byo kubarana ibintu by'imibare ko aribyo bigiye kuba bikora hariya ushobora kuba ari komanda z'urugamba urashobora kuba yasoma mugenzi we kurusha undi niwe urabasha kuba yatsinda uru rugamba ariko mu by'ukuri uvuze ngo bagiye guhangana ku bikoresho urabona ko bose barabifite kandi ntawifuza kuba yatakaza ahari ubona ko abakomanda z'urugamba ubu ngubu niho bagiye kuba akabo kagaragara nibo mbese nibo bakene niho navuga ko aribo bategerejweho amakiriro kuko ubona ko izindi mbaraga zisanzwe ubona ko zananiranye mu by'ukuri urakoze cyane reka noneho duhite dukubitira irucuru ubwo hari amateme rubero byo ibintu ni hatari cyane rucuru aha ngaha centre utubwire ibyiza imodoka nyinshi za M23 zavuye aha ngaha zuzuye abarwanyi bagabye ibitero bantu ibitero bikomeye bagabye cyangwa ni umusada ibi ngibi wabisobanura ute abangaba ni misada abangaba rwose ni misada muri M23 ubundi bafite ikosi bita abakadete ni ukuvuga ngo ni ababa basenze ikosi rya komando
abangaba rwose nabo bazazi yo bageze ku mirongo y'urugamba nabo busanga bigaragaza ku rwego rwo hejuru ubona ko rero ngo nyuma yuko rwose babonye ko hadi ya muri rugero ibintu byamaze kuba byakaze abahari rwose bari gusaba ramforo cyangwa se bari gusaba umusaga bavuga ati nyaboneka mutwereze umusaga kugira ngo turebe uburyo twakwigomotora iyi FRDC yasaze yasizoye imodoka zigera mu munane nizo zamanutse ziturutse ahangaha Masisi na ahangaha Pito Ruco Centre aho zerekeje rwose harya muri Rubero amakuru dufite rwose ngo nuko zamaze no kuba zagera ahangaha Kanyabayonga amakuru dufite ngo nuko bashobora kuba bakwerekeza ahangaha za Kirumba ndetse n'ahangaha za Kayina mu buryo bwo kujya gutangamo umusada ubona ko M23 mu by'ukuri ku ruhande rwabo ubona ko nabo bamaze kuba babona ko ahangaha muri Rubero ibintu byamaze kuba biba ibindi bindi ariyo mpamvu bamaze kuba bafata abakadeti cyangwa se aya ma special force yabo akaba babohereje hariya kugira ngo bagende mu by'ukuri kugira ngo bafashe abasirikare babo basanzwe nyuma y'uko rwose bamaze kubona yuko M23 hariya FRDC yatangiye kuba yabigaranzura niba FRDC ishobora kuba yabasunika ikabakura nk'ubu birometero 234 ibasunika ni kikwereka ko nabo baba bazanye imbaraga zidasanzwe ndetse babivuguruye ubona ko ariyo mpamvu M23 nayo ngo yahise ibifatirana mu maguru mashya kugira ngo ibohereze hariya rwose ubundi babibashe kuba bahangana n'ikoalisiyo ya FRDC ndetse n'abambari bayo bose kugira ngo barebe ko bakomerezaho Rubero ku zone ahangaha hari izi modoka za Kamazi imodoka zigera mu munani kuva kandi imodoka nyinshi cyane Kamazi rwose izi modoka zirazwi ni modoka za gisirikare zijya nk'abasirikare benshi cyane abasirikare bacyaba barimo ntabwo haburamo nk'abasirikare nka 80 ubona ko rero mu by'ukuri naho hajyanywe imbaraga zidasanzwe ni mu gihe tukiri ahangaha muri Rutshuro nyuma y'uko rwose izi modoka zajyanyweho muri Nyamirima naho ntabwo ibintu bimeze neza ya mopareshe no kugenda bahiga ahangaha FDL nazo yakomeje dore ko muri iki gitondo naho hari habyukiye amaoperation na remereye yo kugira ngo bahige izi FDL zikomeje kugenda zigaragaza ahangaha rwose za Nyamirima ubona ko ibintu bitameze neza n'aka na gatamo by'ukuri muri iyi Rutshuro nayo tubona ikomeje kugenda ibamo imbogamizi zigiye zitandukanye ni muri izi FDL zirimo nazo ngo bahazibwiye ngo nyaboneka nimufate hasi hejuru mujye mugenda umugaba ibitero shuma cyangwa se udutero twa hato na hato kugira ngo mutugabe kuri M23 niba hari n'abakagombye kujya gutanga umusaada babashe kuba babura uko bajya kutanga bitewe naho bari ko nta mutekano uhari ahangaza Nyamirima rero naho dore ko abasirikare bari bari muno bari baze ko bagomba kuba bamanuka bakajya muri Rubero ariko naho nyuma y'uko bumvise ko FDL nazo zaturutse mu shamba nazo ziza kuba zagaba udutero shuma ahanga kuri M23 naho bongeye kuba bahangana ku rwego rukomeye cyane ubona ko irucuro mu by'ukuri nayo yugarijwe ubona ko ibintu bitari buze kuba bigenda neza n'aka na gato ni mu gihe mu by'ukuri amaoperation akenshi bari kuyategura ariko agafata ubusa bitewe n'uko bari kujya mu gihe bari kujya mu centre cyangwa se bakajya mu cyaro bakajya mu mago bagasanga ni abaturage bamara kugenda izi FDL zikongera zigakora activite za yayo cyangwa se bagakomeza ubuzima bwabo bwa buri munsi bitewe n'iki bitewe n'uko bamaze kuba abaturage bamaze kuba babana n'abo baturage bahanga basanzwe kugira ngo uzamanye kuba babatandukanya bikomeje kuba ihurizo rikomeye cyane ubona ko rero ariyo mpamvu ya 23 nayo gifite akazi muri iyi Rutshuro iyi Rutshuro mu by'ukuri bavuga ko bayifite nibura 100% ariko ugasanga mu by'ukuri iyi FDL ndetse n'izi CMS zo kwanda ruhutse domine zikomeje kugenda zibazengereza umunsi ku munsi ubwo sinzi ngo niki niyo 23 irakora mu gihe bamwe bari kujya gutanga imisada ariko abandi bo bari gusigara nabo bahanganye n'izi CMS nyamaho warebe ugasanga izi CMS zize kuba zarwana nabo cyangwa se izi FDL ngo zibe zabatsinda ahubwo nta nizo kugira ngo zikomeze kugenda zibatesha umutwe umunsi ku munsi ngizi bikomeje kugenda bigaragara ahangaha rero muri Rutshuro ndetse no muri Rubero ubona ko aya materitori mu by'ukuri yugarijwe cyane abantu rero bakaba ari kwibaza pese mu by'ukuri nubwo M23 ifite Rutshuro ese iza ubundi izakomereza muri Rubero na Rutshuro itari yayikosora ngo ibe yayikoramo amasuku ubona ko rero abaturage bakomeje kugenda bibaza ku bwinshi cyane ariko imirwano mu by'ukuri irahari ndetse mu mpande zose muri rusange nubibashije kuba udukurikiranira ariko ndabona ari ifoto ya kera ifoto yo hambere bari bashatse kubirimanganya bagaragaza ko ngo hari amakamyo ngo yaratwaye za M23
banagenda bacomeye acomekamo ngo ni ingabo z'u Rwanda ngo zivuye mu rubaya gupakira ngamabuye hanyuma ngo bahura ngo na bazarendo ngo bavuye gutwara ayo mabuye ngo bahita batwikanga iyo nzo modoka bahapfiramo batandatu ariko abantu barimo barazana ama barazana amashusho bihura bigaragaza ko ari ibinyabiziga byatwitswe birimo na za moto muri parike ya Kahus Biega ari ibyo bintu biri muri Kivu yepfo aho ngaho Muri Kivu yepfo muri Kivu yepfo nyine ababibeshyuza bazanye amashusho bihura agaragara ko ariyo kuri 30 z'ukwa 8 2024 mu nkuru yanditswe icyo gihe hanyuma bigaragara ko ari ambuscade yaguwemo n'ingabo na n'ibinyabiziga byo bya aid humanitaire badumva ngo abantu tanga ubutabazi bwihuse bwibanze batwitswe nyine muri ambuscade batezwe muri parike nationale de Kahus Biega aho ngaho Kahus Biega muri Sud Kivu bitandukanye n'ibyari byashyizwe urebye imirwano ndetse n'ubushyamirane buri hagati y'23 ndetse na FARDC harimo ibihuha byinshi ubona ko rwose ibinyamakuru byinshi biri kugenda bitangaza amakuru y'ibinyoma bitewe wenda n'inyungu bazifitemo ariko mu by'ukuri urabona ko muri iyi ntambara birasaba gushishuza ndetse no kureba kure urebye harimo ibinyoma byinshi cyane urebye noneho cyane cyane ku mbuga nkoranyambaga ubona harimo ibinyoma bitereye ugasanga kuba wabikurikiza ni ibintu bigiye bigoranye Atari sana urakoze cyane bwana reka rero duje icyungo ni muri Masisi aha naho habyo kimirwano karundura karahabutaka ibyo byo byagenze bite angana ho habyo ke imirwano karundura ni imirwano mu byukuri ahanga ikomeje kugenda naho ibica bigacika aka gace kakomeje kugenda kabamo imirwano igitandukanye ariko mu byukuri ntitumenye ubusobanuro bwayo ngo ni ubuhe kuko yabariye 23 ntikomeza ngo ibe yakwambura FARDC cyangwa se nabo bazarendo barimo bari guhangana ibice bye barimo ndetse n'izo bazarendo ntabwo n'izo FARDC nazo ntabwo zizamuka ngo zizajya angaha zizabuhimba ndetse nanga zatambi na zagahira ngo zakurahe 23 mu bice irimo basubira inyuma ubona ko ni imirwano ibahanganisha ugasanga bararwanya amasaha 3-5 ako mu byukuri bikarangira mu byukuri nta ubashye tuba yadivasinga nari yabasha kuba yafata ibindi bice bigiye bitandukanye kuko nkanga cyungo ni munsi bihangaza buhimba uba werekera za kinyana wambuka hakurya muri gise ariko mu byukuri ya 23 ntabwo igirenga ahangaha za buhimba niyo bagerageje kumanuka kinyana ntabwo bagumayo ahubwo bagiye kurwanirayo bakongera bakazamuka bakisubira muri bice basanzwe bakontorora yego ugasanga nabo by'ukuri imirwano irahaba ari ugasanga nimba twavuga ngo nta ntego ibifite ni nyuma y'uko aya 23 ubwo bamanukaga ahangaha zagahira twe tuzi ko bazamanuka aho bita za Rukweti bakomeza noneho kwinjira muri Arikare bamanuka bita za Kibowe ndetse na za Mobi kugira ngo abazaba baranyuze abari abanyuze za Peti ndetse n'abazanyura Kinga bazahurire ahangaha nyine muri za Mobi ariko mu by'ukuri ntabwo byigeze biba nk'uko abantu babiteganyaga ahubwo ubona ko bano binjiye muri Igahira ndetse n'abangaba binjiye ahangaha za Muheto ntabwo bakseza ngo babashe kuba bakwinjira badivasinga cyangwa se ngo basohoke muri Masisi binjire no muri Warikare ahubwo ubona nyine bagabwaho utu dutero shuma ubundi nabo bakabigaba ugasanga ni ibitero ariko bidafite navuga ubusobanuro kuko nta gace gashya bafata nta hantu navuga bigarurira hadasanzwe ubona ko hari imirwano ibiri aho ngaho idafite ikivuzo nyuma y'uko rero twari tuzi ko bashobora kuzingira ahangaha za Rukweti bakamanuka Kibowe ndetse na za Mobi bagera Mobi bakaba bahurira n'abazaba baturutse Tinga noneho iyi teritwari ya Warikare bakaba batangiye kuyogoga
ariko ibintu nabo byigeze ba nkuko biba biteguye ubwo na kari ari imirwano ikomeje kugenda igwa mu baturage byinshi cyane abaturage ariko bati imirwano idafite ikivuze baza bakarwana amasaha atatu bakongera bagasubira inyuma bose ukabona ntawabashije kuba yakusura cyangwa se ngabashe kuba yakwigarura ibindi bice aho ati ni imirwano nayo irarambiranye ubona ko mu gikuru abaturage iyi ntambara ya 23 ndetse na FARDC abaturage bamaze kwirambirwa bite nuko ari imirwano idafite kinini kuvuga bite nuko abaturage baravuga ati nimba ari 23 ni hafate tuyobore nkuko ibiteganya nimba ari na FARDC ni kuti 23 tuyobore twebwe nta kibazo dufite uzatsinda azatuyobore ariko ugasanga mu byukuri yaba 23 isanga yigeze imigaragaza intege nkeya yewe na FARDC yewe n'abazarenda ugasanga nabo imizo mbaraga nkeya zifite ugasanga mu byukuri abaturage bakomeje kugenda baba victime cyangwa se bagenda baharenganira bitewe no kwimirwana mu byukuri n'imirwano igiye kumara hafi amezi abiri atatu bari kurwanira umungumu ariko washaka ikintu bari kugeraho kindi bijyanye n'imirwano ugasanga ntacyo ubona ko rero iyo mpamvu ahangaha bazacyungo naho ibintu bitameze neza abaturage bari kurira cyane bavuga ati sinzi noneho ngo turabasha kuba twakwerekera he noneho dore aho bizera yari bibi dore ko umuntu uri nta ko abaturage bari ku ruhande rwa M23 irimo iyo bahungiye muri Wazarendo bahura n'ibibazo dore ko izi Wazarendo rimwe na rimwe usanga zibarenganye bavuga ko bavuye mu bice by'umwanzi ugasanga rero nanone ntabwo ibintu abaturage babereye byiza ahangaha ugasanga mu by'ukuri amashishi nayo iracyafite ikibazo ni mu gihe ahangaha azarwamwa naho kamaze iminsi FARDC naho iri kurwana na M23 ariko banareba ugasanga nta kintu kinini bari kurwanira usibye kwa kundi Wazarendo baza kwiyinka M23 ikabiruka iri kuzibaka ariko ugasanga mu by'ukuri nta kindi kiremereye navuga iyi mirwano iri kugaragaza ku ruhande rumwe urakoze cyane imirwano ku ruhande rumwe tugisake yes cyangwa mu sake naho nahanga muri masisi ariko mu nkengero zayo dore ko rwose uba winjira mu mujyi wa Goma isake naho rwose nyuma yuko aho hamaze rwose ibyumweru bibiri bigiye gushira rwose nta mirwano ihari aho ubona ko rwose ho byaratuje sinzi ngo ni icyo kibazo ahubwo abantu bari kubaza tese M23 yari igiye kumanuka muri Rubero ikaba yajya kwigarurira teritwari ya Rubero ndetse n'ibindi bice bigiye bitandukanye kwa hano muri Nyiragongo ahangaha muri Sake ibintu bisa nkaho bitwekereye ndetse ukongeraho na zabwira Imana ariko bakavuga ati nanone FARDC igomba kuba maso kuko M23 ngo hari ukuntu igomba kubagirisha ngo igiye kwerekera muri Rubero ari ukugira ngo abantu amaso bose bayerekeze muri Rubero ariko hari ibintu biri gutegura ahangaha muri Goma kuko ntabwo abantu bari kwiyumvisha uburyo M23 yari mu nkengero za Sake iri ahangaha mu kibaya cya Nyiragongo iri hariya mu musozi wa Ndumba hariya mu musozi kwa Madimba ndetse no mu yindi misozi itandukanye za Kiruku bakavuga ati ntabwo twiyumvisha uburyo bicaye batuje batarasa kandi turi kumva za Rubero rwahinanye bakavuga ati rero n'igihe byaba ari ugusa nk'aho badisitireya cyangwa se kujijisha FARDC ndetse na leta ya Kinshasa bakerekeza amaso muri Rubero nyamara na hano muri Goma ibintu byamaze kuba byaba ibindi bindi bakavuga ati nabo bagomba kuba amaso ariyo mpamvu rero ubona ko nahe no FARDC muri ahangaha Sake bahashyize abasirikare benshi cyane biganjemo abanakonda ndetse n'amayuba ya special force ariko ikintu abakunzi n'ibigwiti ntibamenya ni uko abagore babo babaga ahangaha muri ka nyabambiro bamaze kuhakurwa dore ko abagore usanga babana n'abagabo babo mu kigo cya gisirikare abagore abagabo n'abagore babo mu gisirikare mu kigo cya gisirikare n'abana babo ye ukabongeraho ariko bamaze kuba bakurwamo bitewe nuko babona M23 ahangaha ikomeje kugenda navuga yongera nayo imbaraga ngo ahangaha mu nkengero za Sake abasirikare nyuma yuko bashyizwe ahariya ari benshi cyane batangiye gusuranamo ndetse ko mu gitondo habaje no kurasana hapfamo abagera muri babiri bari gupfa bariyeri iri ahangaha rwose muri Sake nyuma yuko bashyizeho bariyeri kugira rwose ngo basoresha cyangwa se basaba amafaranga abamotari abashoferi ndetse n'abaturage bari kuhatambuka umuturage atambuka agatanga navuga ibihumbi bibiri by'amakongomani umumotari yatambuka agatanga ibihumbi bitanu imodoka yatambuka igatanga amadolari 50 aya mafaranga rero yabikoroje yatumye rwose aba bagabo batabasha kuba bakumvikana cyangwa se ngo bayasangire mu mahoro aho baje kuba barasana ni nyuma yuko iyi bariyeri Wazarendo nibo babanje kuyishyira bavuga yuko badahembwa na leta ariko FARDC kubera ibarusha imbaraga nyine barusha n'ijambo ibariyeri ibasha kuba yayigarurira avuga ati muvemo muvuge muvuye aho rwose ibariyeri twe tuzajya tugenda twisoresha
ayo ibariyeri zawe ari koze dore ko bari kubasana umunsi ku munsi bari gufa amafaranga ari gukurwa hangaha abasirikare banye barashinda ndetse amafaranga babashije kuba bakwaka abasha kuba batagabana nkuko baduteganyaga bituma baza kuba barasana rero hangaho bona ko ibintu mu byukuri bitameze neza umwuka ntagari neza muri FARDC ubona ko nubwo bari kurwana bahangana na M23 ariko nabwo ubwabo busanga bagenda bivangira umunsi ku munsi ubona ko rero ibintu byukuri ibintu hangaha bitameze neza naka na gatoya ubona ko muri isake naho nubwo twavuga ko bituje ku bijyanye n'urugamba ariko FARDC ukumva ntabwo batuje ntabwo bameze neza ntabwo bamerewe neza kubona ko bari gusubiranamo umunsi ku munsi n'igihe wazarenga bo bamaze babaye sinzi ngo wenda nabi gute bo bamaze gusa nkaho babacamo umuryango cyangwa se babaye ishibwa ntabwo wazarenga rwose abari FARDC bahakandagira bitewe n'uko bagenda basuzugurana kuvuga ati rwose mwebwe nta nicyo twanavugana ugasanga bari kuvuga ati ngaho twe turagiye ariko namwe ubwanyu ntabwo muri kumvikana naka na gato ubona ko muri cyakiriho naho ngo umwuka uri kugenda uharangwa ubona ko mu by'ukuri ibintu naho bitifashe neza. Aha hanyuma se abo ngabo uravuze barimo kurasana aba FARDC bari kurengera uva ku ironda ariko ni irondo ry'amanywa se cyangwa ry'ijoro ibyo byose birashoboka ko izo bariyeri baba ziriho amanywa n'ijoro ariko uravuga uti bararasana kuba bari kumwe bakarasana bivuze ngo barasana imbona nkubone ni nko kuba uri ku mirongo y'urugamba m'imbere cyane barasanye hapfa bamwe bakomeretse bakabarashe mu birere bimeze bite yes barasanye babiri bitaba imana barasanye kuko aya mabariyeri hari ukuntu nyine bagenda uyu mukuru abakuru babo hari ukuntu babapanga none bakabapanga nimba barakora nka babiri cyangwa batatu bakabapanga kuri urere bagakora none abandi bakazakorera ugasanga bagenda basimbura ubwo ya mafaranga bapfa hari ukuntu hari icyo twakwita amafaranga runaka bategekwa kuba bajyana ku mukuru ariko bitewe n'ayo binjije nabo bakaba bafite ayabo ubwabo bagenda bagabana nk'uko babiriwe kuri iyo bariyeri abo bari bagiriweho rero nibo babashije kuba baza kurasa dore ko hari hiriweho batatu umwe muri bo aza kurasa bagenzi be bitewe ngo nuko amafaranga bari bamuhaga dukeya ntibagabana ngo baringanize ariko bikanahurira n'ubu businzi nyine ubusanga amafaranga nta kindi bayakoresha usibye kuyagura inzoga zizaza bitazafatiro none ugasanga n'ubundi bari aho ngaho kuri iyo bariyeri ariko banashinze ku buryo usanga kurasana rwose aba ari ibintu biri aho ngaho byihuse ubona ko mu by'ukuri rero ariyo mpamvu uyu musirikare nawe aho yahise afungwa rwose nyuma y'uko yari amaze kurasa bagenzi be ariko ubona ko ibintu bitameze neza bariyeri zo usanga ku manywa ariho zikora kuko nijoro nta muturage wabasha kuba yakwiyongoza ngo abashe kuba yanyura muri uriya muhanda wa Sake dore ko uteye ubwoba cyane yewe no ku manywa usanga uteye ubwoba usanga ku manywa ariho bahirirwa nijoro ugasanga baje hano za bambiro buri wese ku manywa niho usanga barwana ugasanga bari kurasana mu by'ukuri aho ibiroro bije byiyongera no ku mu minsi yashize naho hari abandi bari baje kuharasanira nabo ubona ko mu by'ukuri wagira ngo ahangaha hahambwe hahambwe umusazi cyangwa se sinzi bameze bite usanga mu by'ukuri kuba bahakora ntabwo babasha kuba bakumvikana cyangwa se ngo babashe kuba baganira ayo batse abaturage babashe kuba bayagabana mu mahoro mahoro babiryaniramo urakoze cyane noneho rero reka twikomereze tunyarukire igoma mu murwa mukuru wa Kivu ya ruguru muri Nyiragongo Sadek ngo yanze ibwiriza rya afande wo ku ruhande rwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo yes Sadek mu by'ukuri iyi Sadek rwose byayikomeje kuba bigenda biba akamaramaza kuko Sadeke rwose ubwo yazaga muri Congo muri uyu mwaka turi kuvamo baje bitezweho byinshi ubwo bagendaga basimbura iyase baravuga ati Sadeke rwose ni abarwanyi karundura ni abarwanyi kabare bagiye kuza bagaragaza itandukaniro ryabo ariko mu by'ukuri ikintu cyatangaje iyi Sadeke nubwo baje ahangaha muri Goma ntabwo bigeze bagaragaza imbaraga zisamaje cyangwa se imbaraga zidasanzwe muri iyi ntambara ikomeje kugenda ihanganisha M23 na leta ya Kinshasa nyuma y'uko nabo bakomeje kugenda babigenda mu biguru ntege byaje kugera igihe ubu rwose umwaka bemerewe uza gushira ndetse baza kubongerera undi ariko ikintu gitangaje ni uko babwiwe kuba bajya ku mirongo y'urugamba ubwo ndavuga ahangaha zasake bakazamuka mu kiba cya Nyiragongo abandi bakageza Minova ubwo nyine ni ukujya mu marembo aho bakeka ko umwanzi bashobora kuba yaturuka
ariko abagabo rwose bavuze ati gati kacaka ntago dukwiye ntago tuzigira tujya ku mukuru rugamba atahubwo icyacu no kurinda uyu muji yego ibintu rero byatumye bavuga ko bashobora kuba bahambirizwa igihe cyabo kitanarangiye manda yabidashojwe nyuma yuko bavuze ko bagiye gukora ibishoboka byose nyuma yuko bavuze ko umwaka bari bahawe ari mutoya kuba bamenye ibice 23 irimo bamenye strategy makumyabiri na gatatu iri gukoresha dore ko bari bavuze ngo kugira ngo batsinde ya 23 ngo ni uko nabagomba kurwana nk'inyeshyamba kuko bari guhangana n'inyeshyamba ariko ibintu narwose nyuma yuko rwose ngo babwiwe ngo bajye ku mirongo y'urugamba bavuze ko batagomba kujya ahubwo bazarindira umujyi kugira ngo utazafatwa n'uyu mutwa M23 ariko ngo ku rugamba ntabwo bazigera bakandagirayo ibintu rero byatangiye gutangaza benshi cyane bavuga ati ese koko abantu noneho ni bwoko ki abantu bavuze ko bagiye guhangana ndetse ko bagiye kwiga strategy nshya zigiye zo kujya ngo bahangane n'uyu mutwe none ibintu byo byabo ariko bikaba byari indi nyine byo gusuzugura leta Kinshasa bitewe n'uko ibyo bazemera atari ibyo bakora ugasanga rero mu by'ukuri Sadeke nayo muyigize akari akagiye ivuga yuko imirwano mu by'ukuri atari izarangiza ikibazo ahubwo bakagombye kuba leta Kinshasa kwicarana na M23 bakaba baganira ubundi ibijyanye n'umutekano bikabona kuboneka atari ku bundi kuba bavuga yuko bagiye kurwana atari byo bizazana amahoro nyuma yuko ubwo navuga Gisegeti ubwo yari harare muri Zimbabwe ubwo umuryango wa Sadeke nawo wari wateranye bagendaga bamwe bavuga ati rwose tuzakora ibishoboka byose tugufashe abandi ariko ukabona bari kugira igenda mu biguru ntege bavuga ati nibyo ni ukenera ibikoresho tuzabiguha ntukenera amafaranga tuzayaguha ariko nta basirikare tuzaguhereza ariko bamwe bakanavuga ati ariko twe tubona urugamba atari rwo ruzarangiza ibibazo atahubwo bakagombye kwicara bakagana iy'ibiganiro ubundi bakabona kuba bareba ibijya mbere bakaganira bakagira ngo bashakire umuti igisubizo ariko mu by'ukuri ubona ko mu by'ukuri iyi Sadeke nubwo nayo iri hano muri Congo niyo kubesha leta Kinshasa kizabafasha kurwana na M23 kuko kuva bahagera nta kidasanzwe bigeze bakora ahubwo M23 ikomeje kugenda iri gufata ibindi bice bigiye bitandukanye kandi Sadeke ihari ahubwo gutinya kujya ku rugamba yarazanye amashaga angana kuriya kari ikibazo bakavuga ati rero n'amashagaga bazanye nk'uko bivuze bavuga ko bagiye guhashya uyu mutwa M23 bavuga ko bagiye kurasa utazabona n'aho werekera ati rero no kubona batangiye kugenda mu biguru ntege ntikigaragaza ko nabo nta kidasanzwe bazafasha uyu mugabo bita Gisegeti perezida wa Congo usibye kuba barya amafaranga ye gusa n'ibindi bigiye bitandukanye atareka ibyo kujya kurwana byo niba byitegeye kuri aba Sadeke kuko ubona ko n'igihe baziye ntacyo bigeze bakora bakavuga ati ese uyu mwaka urashize nta gace na kamwe bigeze bayibwarurira nta kintu kidasanzwe bigeze bakora ngo wenda bavuge ngo hari ibimenyetso bigaragaza ko hari icyo bazakora ati rero n'undi mwaka babongeye tubona ari imfabusa n'ubundi ntacyo birinda gukora kuko batangira kuba boherezwa ku rugamba ariko bikarangira rwose batagiye ati rero ibingibi ntabwo biruze kuba byoroha ariko Sadeke ishobora kuba yahambirizwa igihe abidakoze ibyo itegekwa ahangaha ubona ko mu by'ukuri nigoma irugarijwe mu gihe Sadeke yaba itagize icyo ikora twajya kumva tukumva ngo barayihambirije mu gihe M23 nayo iri muri prosesi zo kuba yakwigarurira uyu mujyi Sadeke ubwira ashaka gukomeza kwibera mu mujyi Migoma aho ngaho ubundi iby'urugamba ikabiharira bene rwo yes urabona ukabona ko urugamba batangiye kuruhanya bene byo ni nk'uko n'abarundi batangiye kubikora rwose abarundi nabo batangiye kugenda baburirwa irengero dore ko benshi batangiye kugenda babura ni Sadeke ukabona rero baravuga ati ese turarwana turi kurwanira iki ko yaba ari M23 ari abakongomani yewe ni bari kurwana na bagenzi babo ati ntatwe ubundi turi kujya kubyijandikamo dute kuko ubundi ni Sadeke ubundi bakagombye ngo ubundi Sadeke yakagombye gutabara ari igihugu cyatewe ikindi nyuma yo kumenya ko M23 rero umutwe w'abakongomani uharanira uburenganzira bwabo aho gatese ubundi ko atari igihugu cyateye ikindi ubundi tuzajya kurwana tuvuga ngo ni icyo gihugu cyateye Congo ku buryo tugiye kugitabara ubona ko nabyo ari byo bari kugenda navuga batinyatinyamo ubona ko mu by'ukuri muri uru rugamba harimo imibare myinshi buri wese nta kosa ari na rimwe ashaka kuba yakora ku ruhande rwe atari sana turi kugana ku musozo wa Easy Update dufite ahangaha turasoreza ahangaha iminova muri Karehe aho abasirikare benshi ba FRDC babyukiye mu mihanda ubwo ni mu gice bagikontorora bagamije kugira gute guhoshya imyigaragambyo ngo yariteye iti iyo myigaragambyo
Yese ni myigaragambyo yari maze iminsi itegurwa na societe civile iranga rwose muri Minova, Minova ni centre irimo le territoire ya Karehe ni muri Kivu Amajyepfo. Unaka abaturage mu by'ukuri batishimiye kuba uyu muhanda warafunzwe dore ko yabanga ari mu buryo bw'ubucuruzi mu buryo bwose imihahiranire ikigeze navuga igerwaho nk'uko byari bimeze. Byaje gutuma rero aba baturage mu by'ukuri ba navuga bagira uburakari bwinshi cyane bitewe nuko inzira bafite yerekeza muri Gomani y'amazi gusa y'ubutaka ntayo bagifite. Wende y'ubutaka bafite niyo kwerekeza Bukavu, kandi Bukavu naho ni kure cyane kugira ngo uzagere Bukavu uvuye hano muri Minova ni amasaha 8 mu modoka, urumva ko ari kure cyane. Ubona ko mu by'ukuri abaturage ntabwo bigeze bishimira iki cyemezo cyo kuba FRDC yarashyize amabariyeri hano abantu bazi ku kibuga cy'umupira cya hano Minova centre. Usoka winjira bwera Imana ahanga munsi ya paruwase n'iyi bariyeri iri aho bitaga kuri parking ya Sake. Ubona ko iyi bariyeri niho bayishyize kugira ngo uyu muhanda utakomeza kugenda ukoreshwa. Abaturage rero nyuma y'uko bari bateguye imyigaragambyo Karundura uyu munsi niho FRDC ndetse n'abapolisi benshi cyane bari babyukiye mu mihanda bagira ngo urabasha kuba yakwigaragambya abashe kuba yahura n'akaga, dore ko imyigaragambyo bari bashaka bashatse kwiburizamo ndetse n'abaturage bakaba bari bagize ubwoba bwo kugira ngo bigaragambye, dore ko bari bavuze ko urabasha kuba yahirashyira yigaragambya ashobora kuba yafungwa ndetse agafungwa igihe kitari gitoya. Ibiro byatumye abaturage rwose bacuruka rwose baratuza ntibabasha kuba bakwigaragambya nk'uko bimeze, ariko abaturage bakavuga ati n'ubundi rusiri yaho ruzanyura n'ubundi nubwo tutakwigaragambya none tuzigaragambya n'undi munsi. Ubona ko mu by'ukuri ahangaha FRDC nayo iracyafite akazi gakomeye. FRDC yatangiye kugira akazi ko kuba yahangana n'abaturage, inafite n'akazi ko guhangana na M23 iba ari hafi cyane, dore ko aho ngaho za kabasena za kibuku iraharyamye. Ubona ko mu by'ukuri FRDC muri kariya za Kivu y'Amajyepfo muri by'umwihariko aha za Minova naho bahafite akazi gakomeye cyane. Ni mu gihe naho bafite gahunda yo kuba bahongera abasirikare bose yaba ari hariya za Nyarubuye ndetse no mu bindi bice bigiye bitandukanye, bafite gahunda yo kuba bahongera abasirikare benshi cyane kugira ngo barebe ko bazamuka hejuru za Karungu ndetse na za Bitonga, bakaba bakongera abasirikare kugira ngo M23 itazabasha kuba yaturuka na za Nyamatovu ndetse na za Muremure yinaga muri Kivu y'Amajyepfo. Ubona ko mu by'ukuri hariya naho ntabwo byoroshye na gato abantu bigaragambya uwo muhanda se bashoboye nubwo ba imyigaragambyo yaburijwemo, ariko se nibura usibye kuza kuyihosha leta ntabwo yumva impamvu yo kuyifungura. Yes, babona ko nyine gufungura umuhanda, babona ko gufungura umuhanda bishobora kuvamo risike nyinshi cyane, kubona kujya ati umuhanda ni umuhanda ukoze ku kiyaga cya Kivu, kuko uyu muhanda ifashe nka metero kugira ngo ugere ku kiyaga cya Kivu ni nka metero 5, 8, 10 aho ngaho. Ni umuhanda uri ku nkombe z'icyaga cya Kivu. Bakavatira gukoreshwa kwawo bishobora kuba byahatera ambutiyaje M23 ikazanahakoresha mu buryo bwo kuba yakwambuka hakurya bita za Cade, za Cadoto, ahangaha za muri ahangaha navuga ko zamura za ku Karambi, ahangaha rwose kwa Musanganya. Ndetse ikabakaba bakomereza n'abita za Muciwe berekeza ahangaha za Gitembo, ugasanga babinjiye mu mujyi wa Goma mu by'ukuri bifashishije ahangaha aya mazi, bakaba bati bageze ahangaha za Gitembo bashobora kumanuka uko bita za Bugurube. Ahangaha ni nka 50 kugira ngo wambuke Nzuru, ni aka espace gatoya k'amazi karimo, ukumva bakaba bati bageze ahangaha M23 iba yamaze gusesekara mu mujyi wa Goma. Bakavuga ati rero uyu muhanda tuwufunge, nibura tujye tukontorora uyu muhanda turi hakurya y'amazi ahangaha kwa Musanganya, ariko ntabwo ari kubasha kuba bawukoresha. Ubona ko mu by'ukuri ariho sisiteme navuga ko bafashe kugira ngo bawufunge, kuko babona ko uramutse ukoze n'ubundi haba harimo navuga urujya n'uruza rw'abantu batabona uko bawukontora kugira ngo M23 itabasha kuba yabinjirana ikaba yakwinjira muri uyu mujyi wa Goma ikoresheje aya mazi y'ikiyaga cya Kivu. Ngibyo biri gutuma uyu muhanda mu by'ukuri udafungurwa. Ngibyo rero ni naho dusoreje rero Bwana Sina Makosa, tugushimire cyane kuba wabanye natwe ukaduha izi update. Abantu bose badukurikira hirya no hino baba baherereye hano muri Leta Zunze z'Amerika, abari hano mu Rwanda, muri Kongo Kinshasa, mu Burundi, za Mozambique, Canada, Uganda, Belgique, Zambia, Kenya, Tanzania, hariya za France, mu buri Malawi, za Australia, za South Africa, Kingdom,
United Kingdom za Norvege, mu Budage Sweden na Finland ndetse na Netherlands, abari United Arab Emirates, Central African Republic muri Congo Brazzaville, nyamuneka mwumve ko muri abantu bagaciro kuba mubana natwe nabandi nabandi aho badukurikira baherereye bose ku isi. Kevin Kwanga bw'ibyuma, asante sana, sina makosa. Kafapfa.